Umunezero mwinshi cyane ndetse kandi nishimwe ku Mana yacu ko tugejeje kano kanya tugihumeka umwuka w'abazima. Mwene data ubashe kubana natwe hano kuri Bohoka nkuko usanzwe uzaho kumviraho ubutumwa n'ubuhamya. Kano kanya rero twagize umugisha ukomeye yo kubana n'umukozi w'Imana agiye kudusangiza ijambo. Nge turi kubana kano kanya ni Rene Ruhogo ndetse n'abandi turi kumwe. Uyu mukozi w'Imana rero agiye kudusangiza ijambo, reka tumuhe ikaze adusangize ijambo. Ikaze mukozi w'Imana. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Amen. Ndabaramukije bene data mwese muteze amatwi ijambo ry'Imana. Ku butumire bwa Bohoka TV. Nshimiye Imana iduhaye uyu mwanya ngo tuwufate tuganira ijambo ryayo. Amen. Imana yashyize ku mutima wanjye ijambo riri mu byahishuriwe Yohana igice cya 2 umurongo waho wa 24. Ibyahishuriwe Yohana ibice 2 umurongo wa 24 uvuga ngo, ariko mwebwe mwese abasigaye bituwatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bitubwiru aribwo bwiru bwa Satani, ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Iri jambo Imana yampaye riravuga ku rwandiko rwandikiwe itorero rya Tuwatira. Iri torero rya Tuwatira ryandikiwe urwandiko riri ku mwanya wa 4 mu matorero ya Aziya uko ari 7. Numva nayabibutsa wenda hari ababyumviye aha ngaha. Ari amatorero uko ari 7 yo muri Aziya, habanzaga Efeso, hagakurikiraho Simuruna, hagakurikiraho Perugame, hagakurikiraho Tuwatira, hagakurikiraho Sarudi, hakaza Philadelphia, hagasoza Laodikia. Aya matorero uko ari 7 bene data mutwe ijambo ry'Imana, buriya rimwe ibanga rikomeye kuko aya matorero uko ari 7 ashushanya ubuzima umukristo anyuramo uhereye au départ, aho ahagurukira akizwa, urugendo agenda rwose kugeza agiye mu ijuru, yagenda ku mpanda cyangwa yagenwa n'igare. Iyo mpamvu mwumva Efeso igereranywa n'urukundo rwa mbere, mukumva Simuruna iragereranywa n'intambara, mukumva Perugame gutyo n'ibindi. Nzagira umwanya wo kubisobanura wenda, ariko uyu munsi turavuga kuri Tuwatira. Mu buryo buri geographique Tuwatira tuyisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 16 umurongo wa 6 kugera ku wa 23. Aho hantu tuhasanga urugendo rwa Pawulo yagenze rwamuvanye ku mugabane wa Aziya, ngo nsanuje muri geography gatoya, rumwinjiza ku mugabane w'Uburayi. Iyo mirimo kavuga yuko yahagurutse ashaka kuvugaho kunyuraho bita Ifurugiya ni Galatiya, umwuka wera aramubuza. Ashaka kunyura hitwa Ibituniya, naho umwuka wera aramubuza. Ariko ngo umunsi umwe bararaho bita Itirowa. Aho hantu Itirowa rero niho yagiriye inzozi z'Uburayi, niho yagiriye inzozi za Makedoniya. Makedoniya muzwe yari intara mu Burayi, sibyo ko nyuma yaje kwikukira. Aho niho yagiye anyura hitu Samotirake, ageraho bita Neapoli, biri ku murongo nk'uwa 8 ubwo. Aramanuka ageraho bita mu mudugudu w'i Filipi, icyo gihe wari umujyi mushyashya wubatswe n'Abaroma. Aramanuka riragira Ituwatira hangaha. Mwama dufashe cyane. Ahituwatira mureba niho umukristo wa mbere ku mugabane w'Uburayi yakirijwe, ari we Lodiya. Lodiya kandi amaze gukizwa ngo abasaba bahenda ati nimumbabarire, ubwo mbagireho umugisha nkaba nakijwe, iwanjye hababera icumbi. Iryo cumbi bacumbitsemo kwa Lodiya niryo ryaje guhinduka icyumba cy'amasengesho cyakirijwemo ba Epafradito. Mana ishimwe. Epafradito ngo rero niwe waje guhinduka ushinzwe gutwara
amafunguro n'ingemu n'impano bohererezaga Pawulo ubwo yari avuye aho ngaho i Makedoniya agiye i Tesalonike. Imana ishimwe cyane. Tuwatira rero iyi ngiyi mu matorero 7 yo muri Aziya yaje guhura n'ikintu gikomeye dusanga mu mirongo ibanziriza uriya twasomye. Ndumva nshaka kuyisoma kugira ngo mwumve umutima w'inyigisho aho kubiye. Umwana w'Imana ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro n'ibirenge bye bigasa n'umuringa w'umuteke aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe ya nyuma iruta iya mbere kuba myinshi. Nyamara mfite icyo nkugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Icyakora namuhaye uburyo bwo kwihana, ariko ntiyabasha kwihana ubusambanyi bwe. Dore nzamugusha ku buriri mutezanya amakuba n'abasambane be natihana imirimo yabo mibi. Kandi n'abana be nzabicisha urupfu, amatorero yose amenye yuko ari jye urondora ubwenge n'imitima, kandi nzitura umuntu wese wo muri mwe ibikwiriye ibyakoze. Hanyuma hepfo agasoza avuga ati ariko mwebweho abasigaye bitwatira. Haleluya. Uyu mugore Yezebeli amateka ye tuyasanga ahantu hatandukanye, ariko ahambere nk'uko bamwe mu bizi birumvikana mba nigisha wenda abandi bigisha, nta kwigisha bigisha, nkigisha bize ariko batigisha. Ibyo nabyo bibaho. Mu bami ba mbere mu gice cya 16 tuhasanga izo nkuru ku murongo wa 31, ndetse no mu bami ba kabiri igice cya 16 nanone umurongo wa 31, ndetse no mu bami ba kabiri igice cya 9 umurongo wa 22 kugera ku 30 no kugera ku 37. Tuhasanga izo nkuru za Yezebeli. Icyo muvugaho mu mpine mu ncamake, Yezebeli ni umugore wa Ahabu, otoromandi ubwo ni umwamikazi. Aha nsaba banyumva gutandukanya icyo biriya yita cyangwa se mu kinyarwanda gisanzwe icyo bita umugabekazi n'umwamikazi. Umwamikazi ni umugore w'umwami, umugabekazi akaba nyina w'umwami. Uyu rero yari umwamikazi kuko yari umugore w'umwami Ahabu. Ahabu aza gukora ibintu bibi abyohejwe n'umugore we. Imana dufashe cyane. Ari urutoki cyangwa uruzabibu, iyo mvugo ya Bibiliya, ubwo njye mvuze mu kinyarwanda cy'ubu ngo mubyumve neza, ari uruzabibu yariganije na bote yabyohejwe n'uyu mugore. Ariko ikibabaje nuko byaje kugira ingaruka ku mugabo, kuko hari ijambo Imana yavuze ubwo yari amaze kwicisha Naboti amaraso ye imbwa zikayemera ku karubanda. Ubuhanuzi bwaravuze ngo ntureba Naboti uriya wicishije wishe, nawe yawe zizayanywera ku nzira ku muhanda izuba riva. Nibwo urupfu kuko Ahabu yaje gupfa nk'uko ijambo ry'Imana ryahanuye. Aha ndagira ngo mwumve, niba umugabo ashobora kugwa mu byago, kugwa mu kaga, kugwa mu ngaruka z'ibyaha akoze, zikosa akoze, aryohejwemo n'umugore we kandi ari umwamikazi. Bivuga ngo uyu mugore ari mu ndi mwuka, meme jusqu'à ce que ashobora gukonvenka n'umuntu w'umutware. Attention, mutibwe ko ikintu cya convaincre, cyo gukonvenka abantu umwe cyangwa benshi, ni ikintu cyakirimo imbaraga kugera ubwo ushobora guhindura ideology y'umuntu, swati ukayihindura uyigira neza cyangwa nabi, ariko iyo yarimo imbaraga noneho mbi zihindura ideology y'umuntu igenda iba mbi, myumvire ikaba mibi, umuntu akaba mubi, umuntu agahinduka. Ntabwo ibingibi byo guhindura umugabo we byamutwaye igihe, no. Gusa umugabo yatashye nk'uko bisanzwe, ni inkuru zisanzwe
mu nyigisho impamvu ngomba gusobanura ibintu nuko hari abagifite bwa mbere atashye nk'uko bisanzwe umugabo ataha nk'umugore abona umugabo yamerewe nabi, umugabo yaguwe nabi, yabihiwe, abagore b'abanyabwenge, abagore b'imitima, cyo kintu Imana irakibahaye cyo kumenya ngo ariko umugabo wanjye kuyu munsi atashye atameze neza. Icyo ngicyo ngo barakizi, ibyo bizajya mu nyigisho zabo mu mwanya wabyo. Ngo aramwegera mubaza ikibazo afite, ajya yakimusobanurira, aramubwira ati nagize ikibazo gikomeye, umunsi nasuye urutoki rwa Naboti, nasuye isambu ye, narimo ntembera ndambagira bya kiyobozi nyine murabyumva bya cyami, ndarwifuza. Umugore atari kunya kubahwa, mugabo wanjye ubwo wifuza urutoki rw'umuntu nk'uriya bigira uko bikurwaza? No. Umugabo ati none nawe urabona nte nyirabwo akiriho? We shaka ukuntu wamwicisha nta kindi. Nese kumwicisha turamurashisha, turarasa, turamupangira se bamwice. Oya, wikora icyo ngicyo. We shaka abantu bamubeshyira gusa. C'est simple. Shaka abantu bamubeshyira shiri. Kandi barahari. Hari abagabo b'ibigoryi waha amafaranga makeya ukabaha dicte. Kabwira ngo muzavuge ibi nibi. Bene data bakundwa, mutekereze ni mubikurure, muhite mwumvira iryo joro, mukurure icyo kiganiro hagati ya couple umugabo n'umugore. Mugikurure. Okay. Iyi ni inama umugore arimo agira umugabo. Ariko se hagurukiye kuki? Ihagurukiye ko umugabo hari ibintu yifuje kugeza ubwo arwara, kugeza ubwo azahara, kugeza ubwo bigaragara, umubabaro ukamutora ukamugera inyuma. Umwami adufashe cyane. Icyo byarabaye, operasiyo irakorwa, Naboti aricwa. Uwo munsi umuhanuzi ahita abihanurira aho ngaho. Aya maraso ya Naboti umennye, ayawe imbwa zizayonywera ku musozi. Kandi ko byagenze. Ntabwo ari ibyo gusa. Uyu mugore yaje kugira muri we ikintu cya orgueil spirituel. Ubwibone mu by'umwuka n'iby'umubiri byo ntacyo yarabuze n'ubundi. Ngo atangira kwiha kuba umwigisha. Kandi mu kuba umwigisha, mu nyumve bene data, ndimo ndababwira amagambo akomeye. Inyigisho ze zose ziba basé sur, zifatira, zicara, zibanda mu yindi mvugo ku mategeko ya Mose. Akayavugaho, ariko uko yavuga uko nguko aza no kuyagoreka sasa. Agira ukuntu yigisha ko Mose hari ibintu yakuye ku bantu kandi bitagombye, ko abakuru ari abakuru. Mu gihe twicaye twibuke abakuru, nitwibuka abakuru dusangire, nidusangira twibuke uko baryaga nabo tubahe. Niho ijambo ryitwa intonorano riva. Iyo jambo intonorano riva ku nshinga gutonora. Ntabwo ari gutonora, ni ugutonora, ushyiramo isaku birambuye. Gutonora rero kwari ukurya ibyaterekererwa ibigirwamana. Agenda akigisha abantu. Nawe kumva uko nguko arimo arafatira ku bantu bakuru bo hambere. Niyo mpamvu umwana w'Imana ukijwe wese atagomba kurya no gusangira n'abaterekereye. Kirazira kikazirizwa. Muntu wumvise inyigisho uzi ko iwanyu ibyo bintu bijya bihaba, don't join. Ntukajoininga abo bantu, ntukifatanye nabo, ntugasangire nabo. Numenye ko uwo muhango wahabaye irotire. Bamwe babikora mu makwe, bashyingiye umwana, bakiriye umukazana, hari umuhungu wabo warongoye, akenshi ibirori byarangira ako kagoroba kaba ibyo ngibyo. Yotaha ubukwe bwa muramukazi wawe, bwa mushaza wawe, bwa mushiki wawe, ariko wiyarure. Ngiye gusangira n'ibigirwamana. Ikintu cyo kudasangira n'ibigirwamana Uwiteka yishyizemo imbaraga kugeza ubwo mu gihe cyo kwinjira muri Kanani yatanze ibwiriza rivuga ngo
nimugera mu gihugu cy'i Kanani bemereye kuzanyaga iminyago yose, gusahura byose, imyaka yeze izaba iyanyu, inka muzasangayo bene zo bapfuye muzazifate, muzabe mu mazu mutubatse nta kibazo. Ariko mbabujije kuzenda kuzafata ku bintu muzasanga mu ngoro z'ibigirwamana by'abanyakanani basengaga. Cyo ndakibabujije. Nguwo umutego witwa Akani yaje kugwamo mu gice cya 7 cy'umugabo witwa Yosuwa, guhera ku murongo wa mbere kugera ku 27 muzabihasanga. Uwiteka arwanya gusa gusangira n'ibigirwamana, kurya ku by'ibigirwamana byahabwaga. Uyu mugore ku bigendanye n'ubusambanyi agobekamo akantu ko kitwa ko ari ugushimishanya, kunezezanya, guha umuntu ikintu atabona ahandi, akagobekamo atyo arabibigisha, kandi isomo rirafata rwose, barasambana barya intonorano. Bihura nuko n'Abaramu nawe ngo yigeze yigisha icyo cyigisho. Iyo magambo mwabonye musanga muri iriya mirongo iriya nyine twasomye, Baramu nawe arazamo wigishije abantu gusambana no kurya intonorano. Byo biri mu byahishuwe none igice cya 2 umurongo wa 14, katusome mu 14. Ariko rero mfite bike nkugaya. Harimo itorero rya Perugame, ariryo torero ryandikiwe bwa gatatu, nabibabwiye. Ariko mfite bike nkugaya, nawe Perugame mfite bike nkugaya. Ndakugaya ko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Baramu, wigishije Baraki gushyira igisitaza imbere y'Abisiraheli kugira ngo barye intonorano kandi basambane. Mfite ikintu kibabaje. Ni mukuru aya mateka kuba yazi, abatayazi muyumvise muyatekerezeho. Kuba Baraki yari umwami w'Imowabu, asaba Baramu kumuvumbira Abisiraheli. Uwo munsi Baramu asenze Imana irabimubuza. Aramubwira ngo ndakwiyamye ndakubujije ntuvume ubwoko bwanjye. Buriya n'ubwoko butavumika. Intumwa zaje iryo joro arazihakanira. Ngo yohejwe n'ibiguzi ku nshuro ya 2. Abaje bwa 2 ngo baza bavuga ngo umwami yadutumye ngo azakugororera, azagushimira, azaguha igipande cy'igihugu, azakwitaho. Mbese bamubwira ibintu byinshi, kandi biri kuvuga ngo bari n'abanyacyubahiro kiruta icy'abambere. Nshuti zanjye bene data, mwari muzi ko ibi bintu byakozwe mu gitabo cyo kubara mu rugendo rw'Abisirayeli bava i Kanani, ibaze kuba byongeye kugaruka mu byahishuwe. Perugame irimo yandikirwa. Nimwumve namwe urugendo rugiyemo. Kiri kibereka ko ikintu cyose umuntu akoze, bamwe mwibwira ko kibagirana kigasibangana, no. Keretse iyo umuntu yihannye agakizwa, naho iyo umuntu adakijijwe icyo kintu kiraramba, kikaba amateka ye imbere ye y'izina rye. Noneho Baramu uyu nguyu yumvise intumwa za 2 zivuze iby'ibiguzi, zivuze ibyo gushimirwa n'impano bazamuha n'ibindi. Arongera asubira imbere y'Imana kuyibwira siki, ko ari nko kwimenyesha ko agiye, kuko yahise agenda. Niyo mpamvu musoma mugasanga indogobe ye yarhuye na Marika mu nzira, Marika aramutangira kandi atayireba. Ndashaka kurenga aho hantu rero nkagera ahantu avuga ngo abasigaye mwe, yemwe abasigaye bituwatira mwe. Haleluya. Aba bantu basigaye bituwatira babwirwaga, barabwiwe ngo mwebwe mwese abasigaye bituwatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bita ubwiru, aribwo bwiru bwa Satani. Ndababwira aya magambo nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukazageza aho nzazira. Imana nishimwe cyane. Nshuti bene data, izi nyigisho zarakwiriye zigera ituwatira. Mwumvise ko zanyuze i Perugamu,
zihanyuzwa n'uwitwa Baramu, zinyuze i Tuwatira zigishwa nande? Na Yezebeli. ariko iyi mesaje nabazaniye nibabwira yuko muri buri gihe cyose, mu kugwa kose kubaho, mu kuyoba kubaho, mu kwandura kubaho, hari abasigara. Haleluya. Habaho ubuyobe, habaho kugwa kudasanzwe, habaho ibyaha bidasanzwe, habaho kwanduzwa kudasanzwe, hariho abasigara. Haleluya. Niryo jambo nshaka kubabwira, hari abasigara. Nta mubare mbabwiye uri fix, ariko hari abasigara. Icyo nicyo kigaragara gusa. Ikindi ni uko muri uyu murimo umuntu wese akwiye kwitondera byinshi ashimirwa, akitondera bike agawa. Iyo mesaje mbazaniye uyu munsi wa none biratangaje. Aya matoro murebe uko ari 7, kandi ngiye kubabwira kuri teologike cyane. Itoro ritabwiwe icyo rigawa ni rimwe gusa, isi murundo. Iri ni ibanga abantu batajya bamenya. Simuruni impamvu yabwiwe itagize ikigawa, hubwo ikabwirwa kwihanganira ibigerageza, bikazamara iminsi 10 babazwa, nuko buryo umuntu urimo kugerageza uko Imana ishaka. Haleluya. Iyo yagerageza uko Imana ishaka, nta kintu Imana ibimugaye. Kugeragezwa si icyaha, kereka kwigeragezwa n'ibikuturukamo. Ariko iyo umuntu ari mu kigerageza, Imana irimo kumugerageza, ntabwo ishaka kumugaya burya. Yari Imana irimo kugerageza wa mukiranutsi we, nta kikugaya. Keretse yuko bitwa ibipfunsi n'inshyi, uzira kuba umunyarugomo n'amazimwe n'ibindi. Niko Yakobo yanditse. Ibi nuko ari bibiri mu byitondere. Umuntu ntakitera amajeke ngo ajye hariya yishimire ko ari umuririmbyi, muri korari, umuhanzi ku giti cye, umunyempano, umuhanuzi, urondora, mwigisha rwose ugitangaza, ukora ibitangaza ukiza abarwayi, wirukana abadayimoni, uzura abapfuye, byose ugasanga warabyishimiye. Ntuzigere ufata akanya ko kureba ngo ariko iby'ingaye byo ni ibiki. Ubu nta bintu Imana ingaya. Shimye ko mbaye sympathique, shimye ko mbaye dynamique, shimye ko namamaye, shimye ko bigenze gutya gutya, shimye ko inyubakiye, ndarongoye ndabyaye, shimye ko isoje amasezerano, nta kamodoka impaye aba ibintu byose impaye kwiga ndasoje. Ariko irangaye iki? Mukristo wese mu buzima akwiye kwibaza ngo ariko ni ibiki ngaya. Ntagiye mubona ko handitse ngo ndagushimira nzibi nibi nzi imirimo yawe, nziko imirimo yawe ya mbere iruta iya nyuma kuba myiza. Ndabizi ko kugaburira abantu, uzimanira abashyitsi, ndabizi ko wakira abantu, ndabizi ko witanga, ndakuzi mwivuga butumwa, ndakuzi, ariko ndakugayaka. Cyo kintu umuntu wese uteze amatwi ijambo ry'Imana uyu mwanya cyitondere, kumenya ngo ni iki Imana ingaya. Haleluya. Malgré la bonne conduite, nubwo ni nshimwa, nkaba ngaragaza ko mfite imyitwarire myiza, ariko Imana imvuga ariko ni ikingawa. Imana idufashe cyane. Hanyuma kakabiri nababwiye mbabwira niri rivuga ngo abasigaye, le reste, au reste de Tuwatira, au reste kubasigaye, kubasagutse, kubarokotse, bataguye muri izi nyigisho, badahitamwe n'ubu buyobe bwa Yezebeli, bwa Baramu, no gusambana, kurya intonorano, bataguye muri uyu mutego wo kuvuga ngo abanywa gakeya, ngo kubw'uburwayi bwawe unywa gakeya. Izo nazo ni inyigisho ziriho ngo kubw'uburwayi bwawe. Nshuti zanjye, muguye muri uwo mutego n'iryo jambo. Mwamenya Pawulo yabwiraga Timoteyo ubuhe burwayi. Ikindi mwamenya yaramubwiraga kunywa iki. Kuki abantu mwihimbira ibintu Satani akabatwarira ku byo murarikiye mukagoreka inyigisho. Ndasubiramo, mwamenya Pawulo yabwiraga Timoteyo iki anywa.
mwamenya namubwira ngo uburwayi buhe nese wowe urwaye iki ni ikibazo kuko abakristo mwatangiye kunywa inzoga ngo mugabanye isukari. Reka mbamenyeshe ko inzoga donc boisson runaka ikinyobwa runaka kuba kirimo isukari kuba inzoga ntikibuza isukari gukora. Icyo abantu bacyumve neza. Kuba ikintu kiri alcohol ntibibuza isukari kuba isukari. Ari kwica rero niyo yakwica ntiwamenya ahantu ivuye kuko n'ubundi dufite isukari karemano Imana yaduhaye yaremanye umuntu. Mwese mwibwira ko iyo umwana ari mu nda akoresha isukari niyo nyina anywa, ariko nubwo nyina atayinywa birashoboka yuko umwana yagira isukari gusa Imana yamwihereye. Umuntu aremwa burya hari ibintu Imana yamwihereye ubwayo biri naturel, biri karemano. Inyigisho zindi z'ubuyo ziriho ni iz'ubuntu, ubuntu butangaje. Inyigisho zivuga ngo nta mpamvu yo kwihana. Non. Pas une question de pardon. Nta mpamvu yo kwihana, nta repentance. Yesu yabirangirije ku musaraba. Arangiza le passé, arangiza le présent, arangiza même le futur. Cyo kintu ntabwo ari cyo. Ntabwo ari cyo Yesu twahamuhawe nk'igitambo koko nk'inshungu, ariko ibyaha biracyariho kandi bikwiye kwihanwa. Ijambo ry'Imana ivuga ngo kandi ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha buzabwizwa mu mahanga yose. Rero kwihana kuzabwizwa kugeza impanda ivuze, kugeza Yesu aje. Nta muntu ukwiye kubikuraho. Izi nyigisho n'izindi ntarondoye hari abagomba kuzirokoka. Yesu aragira ati mwebwe abasigaye mutafashwe n'ubwo buyobe, mutanduye uwo mwuka, mutanduye izo nyigisho z'ubuyobe n'ubwo buhanuzi bw'ibinyoma, ndababwira aya magambo nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, nuko mukomeza ibyo mufite mukazageza aho nzazira. Mana nishimwe cyane. Niringiye gusorezaho. Nta wundi mutwaro mbikoreza, pas d'autre fardeau. Nta wundi mutwaro, nta wundi muzigo ni Kiswahili. Nta kindi kintu nshaka ko kibaremerera. Ndashaka ko muvunwa n'ikintu kimwe. Hallelujah. Avant et après-midi, mu mboneko z'ukwezi no mu kwijima kwako, mu ntangiriro z'umwaka cyangwa mu mpera zawo, nta wundi mutwaro nshaka ko mwikorera. Mwikorera uyu wonyine wo gukomeza iyo mufite mukazagezaho nzazira. Mana ishimwe cyane. Iri jambo ryitwa gukomeza ibyo dufite tukazagezaho Kristo azazira. Dusobanukirwe ko ibyo dufite, ibintu dutwaye bya Kristo, ibintu dutwaye by'Imana biri muri twebwe, ntabwo bibitse muri ambaraje, ntabwo ari enveloppe par igipapuro cyangwa isashe. No. Ntabwo biri muri bag, si igikapu, ntibitwarika. Amen. Ntabwo ari bagage. Amen. Oya. Ibintu dutwaye ni ibintu by'umwuka, twakiririye mu mwuka, tugomba kurindisha umwuka. Igisirikare nticyabirinda, intwaro ntizabirinda. Ishwi. Ibiryo byiza bifite karori, amaproteine, nta rindi icyo kintu twakiriye. Icyo kintu twakiriye cy'umwuka kiba mu mitima yacu cyitwa agakiza. Agakiza karindwa no gusenga no gukiranuka. Amen. Hallelujah. Ni inkota y'umwuka n'ijambo ry'Imana. Za ntwaro usanga mu Befeso. Kuba Yesu avuga ngo nta wundi mutwaro mbikoreza, nuko adashaka ko hari ibindi bituvuna. Burya niyo mpamvu mwabonye Pawulo yandikira Abafilipi aravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira. Sinshaka kumenya icyo mwiganyira. Oya, ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima.
kubera icyo bita lamentation mu gifaransa ni uko ashaka ko twiganyira kwezwa gusa, tukiganyira ubugingo gusa, tukiganyira kujya mu ijuru gusa. Ashaka ko umutima uteye twibaza uko urugendo rwo kujya mu ijuru rumeze. C'est ça seulement la lamentation. Nayo maganya Imana dushakaho yonyine. Umwami wacu ashimwe cyane. Aya magambo yanditse hariya mu Bakorinto ba mbere igice cya 7 umurongo wa 32. Singiye kuhasoma. Harimo ngo sinshaka ko mugira ibyo mwiganyira. Uwarongoye yiganyira iby'urugo, utarongoye yiganyira ko yawera ku mutima no ku mubiri, ariko amaganya yanyu yose ahinduke gusa y'ubugingo. Kwiganyira ngo ijuru urugero rwanjye rumeze gute uyu munsi, nagendeye gute Imana uyu munsi, nabanye na Yesu gute, mbese nta hantu naguye. Mwami dufashe cyane, nta byanyanduje. Nayo maganya ni umutwaro w'unyiri Kristo ashaka ko twikorera. Ibindi byose ubona yaratwemereye ko azajya biturangiriza mu gihe cyabyo. Nira ko yavuze ngo mwebwe horata ntimukamere nk'ababandi, ntimukamere nk'abafarisayo basenga basubira mu masengesho hato na hato, basubira mu magambo hato na hato, byo bita les paroles répétées, amagambo umuntu asubiramo buri mwanya. Kuyasubiramo ntabwo ari muri prière y'uyu munsi gusa, nubwo wasengeje kuva ibyo ugaruye. Muri Imana ishaka ngo dusenge, tubishyikirize Yesu, tubyizere dutahe. Ibyo dusabye tubyizereye tuzajye kubona tubona arabikoze. Ntabwo ashaka ko tubaho mu buzima bwiganyira tukumva ari undi mutwaro. Icyo nicyo gituma ahangaha ngiye kuvugaho nk'akantu kameze nka formule kinyarwanda, niba nabyita uko bakora ikintu cyangwa inzira z'ikintu. Ubundi buriya ufashe ijambo Yesu yigishije na Pawulo yararyanditse, aho yavuze ngo ntabwo izakunda ko mugeragezwa ibirenze kwizera kwanyu, ngo kandi hamwe n'ikibagerageza bacira iki akaza. Iryo jambo abantu bakunda kukibaza. Hari n'uwarimbajije, ni gute umuntu ageragezwa kugeza ubwagwa? Mukumva ngo umuntu yageragezwa, ikigeragezo kiragenda kiramukamura agera aho aragwa. Ibyo biterwa n'iki? Kandi ijambo ry'Imana rivuga ko atazageragezwa ibirenze ibyo ashoboye. Igisubizo nicyo nshaka gusubiza hano uyu mwanya. Ubundi buriya ijambo ry'Imana ryose ni ukuri. Ntabwo tugeragezwa ibirenze kwizera kwacu. Hubwo ikosa tugwamo, ibitugerageza bisanga dufite indi mitwaro twikoreye, ikatubana nyinshi. Dufite umwe Kristo yadukoreye kugira ngo twikorere uwo wonyine witwa kurinda cyangwa gukomeza iyo twakiriye. Ibindi byose azabyikorere. Niyo mpamvu wasangaga abwira abigishwa kenshi ngo mwebwe mutaravuga so wo mwijuru azi ibyo mukeneye. Mwebweho mutaravuga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Même avant que nous prions, nambere ko dusenga twebwe, yaravuga ngo mwebwe mutaranasenga mutaravuga so wo mwijuru azi ibyo mukwiriye cyangwa mukeneye. Ntabwo ari uko tudasenga rero, ntibituje no gusenga, ariko ntitukiganyira. Ahubwo turimo gusenga burya tuba twapurika rya jambo ryo kumubwira ibyacu, tuba turimo tumubwira, hanyuma twamara kumubwira tukagenda turi amahoro. Iyo mpamvu Pawulo yavuze hepfo y'aho ngaho aravuga ngo ubwo nibwo amahoro ya Kristo azatwara mu mitima yanyu, ngo y'umuntu wese yamenye. Ntabwo umuntu akwiriye gutangira kwiganyira ko umwana azavuka, umugore yasamye akada kakiri ukwezi kumwe, gapanika, mana uyu mwana azaryama hehe, mana uyu mwana dusamye muri iyi situation, mana ibasa azakarabiramo, karingita zirosa, bibero. Niba wibaza bibero ahita wibaza amata, niba zibaso wibaze n'isabune n'agasume, niba ibyo byose ni akazi kawe. Iyo mitwaro ugiye kwikora mu gihe cy'amezi 9, nzaba ndeba icyo uzabikoraho, kuko Bibiliya iravuga ngo kwiganyira kwacu ntigushaka kutwungura na mukono umwe. Ntacyo kwiganyira kwacu kujya kutwungura rwose, ni ukwibabariza umutima ku busa gusa. Nese umwana w'umusore wenda w'imyaka 20 kaduheraho ngaho
yatangira kwiganyira uko azubaka n'aho azubaka, ngo ni uko mu mateka yamenye ko ngo ari ikinyandaro, nyina amubyarira kwa nyirakuru ubyara nyina, ngo amusiga aho ngaho. Abakabaye ba nyirarume baraza baramumenesha. Ubu rero ntagira agataka muri Kigali, usibye na Kigali nta gataka agira muri iki gihugu ku butaka bw'u Rwanda. Umuntu yatangira kwiganyira à l'âge de 20 ans, yiganyira parcelle. Ibyo bikamuvuna. Hanyuma mu gihe babonera parcelle akibaza ibyo gusiza, mu gihe babonera gusiza akibaza iby'amabuye no kuzamura. Uyu muntu aravunitse, uyu muntu aravunitse. Ijambo rakubwiye ngo iganyire kimwe, ikore umutwaro umwe wo kuntegeza kugeza aho nzazira. Iganyire kimwe ubugingo, haleluya. Iganyire kimwe kuhagaze neza mu nzira y'ijya mu ijuru, ibindi birekerere Kristo. Niyo mpamvu uramubona ikintu cyose Imana igikorera igihe cyacyo. Hari abameze batyo, rien, batagira ikintu, nta hantu agira akabanza, ariko barubatse, ubu baratuye, zirakomeye, ni abagabo b'abagore, ni ba papa b'abana, ni bakodesha, baratuye, bafite n'imodoka bagendamo. Umuntu utaragiraga aho barurirwa, kuba utazi na so, uyu munsi hano ukaba uri se w'abantu. Yego abawe ntabwo ugira abajyana hitwa kwa sekuru, ariko ntacyo byubashyira sekuru Imana. Kuko Dawidi yaravuze ngo ubwo data na mama bazari kubiteka zantarura. Hari n'ahandi kandi none Isaya yahanuye aravuga ngo rega nubwo Yakobo atatumenye, Isiraheli ntatumenye, Aburahamu ntatumenye, uri data wa twese. Nubwo utaba ufite lieu d'origine, ngujya aho twakwita kuri posterité, ku gisekuruza, humura, Imana ni data. Ntimukiganyire rero. Reka dusoze dusoma Ibyahishuriwe 3:8, Ibyahishuriwe Yohana ibice 3:8 ndagera kwa 11. Kaduhe ku murongo wa 7. Philadelphia, uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore ngushyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi ntawubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani bita Yuda, nyamara atari wo, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze. Kuko witondera ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi bose. Ndaza vuba komeza ibyo ufite, hatagira gutwara ikamba ryawe. Imana ishimwe. Iri naryo ni indi torero ritagize icyo rigaho rya Philadelphia. Ijambo catsemo rivuze ngo ndaza vuba komeza ibyo ufite, hatagira gutwara ikamba ryawe. Abasigaye mwese mwe bituatira, nimuhumure nanjye nzabarinda igihe kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Yemwe abiziritse kuri Kristo, yemwe abomatanye na Kristo, ntimwanduzwe n'iby'isi, ntimwanduzwe n'ibiriho. Hariho kurindwa kw'imbere kuje. Haleluya. Ngo n'ubuhanuzi mubushyira ahantu mu wiki. Hariho kurindwa gukomeye kugiye kubaho. Unakarindirwa mu busabusa. Ikindi, hari ukugaburirwa, ndavuga ibyo bisanzwe, ibyo bisanzwe. Imana ibikiye abantu bayubashye bakayubahisha, bakabana nayo neza. Kuko Imana yahishuye uruganda runini cyane tutahezaga amaso, rurimo gukora ibiryo. Umva uruganda rukora ibiryo, rukabifunga mu mabogisi, mu dukarito. Ijwi riravuga ngo ibi ni ibyo kurya ndimo gukorera abanyubashye.
ndimo ndasevinga, ndimo ndabikira abubashye izina ryanjye kandi bankiranukiye. Mwami wacu dufashe cyane. Ndimo ndabika ibyo kurya nzatungisha abubashye izina ryanjye. Rero niba mbabwirira ijambo si ukupfa kuvuga, Imana iba yavuganye nanjye. Imana yavuganye nanjye, iri jambo rivuga ngo abasigaye mwe, haleluya, abataranduye mwe, abatarimo kwiyanduza mwe, ababanye neza n'Imana mwe, nimuhumure, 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 haleluya. Imana izigamya abera cyane, kubazigama, kubarinda, kubafasha. Imana iraturinze cyane. Nk'uko muzi umuntu ahungira imyaka ye. Hano muri Yesaya birimo, tuzabiga ko butaha. Ijambo nzagicaho butaha. Nk'uko muzi umuntu ahungira imyaka. Akenshi imyaka ihungirwa niyo bagiye kubika igihe kirekire. Ariko igiye kuba konsome, igiye kuribwa, yaba amasaka b'ibishyimbo, imyaka igiye kuribwa ntibajya bayihungira, nta muti bashyiramo. Uwiteka arimo arahungira imyaka igiye gutinda, igiye kubikwa, iyo ubona ko agiye kuzahunika. Kandi guhunika murabyumva ni mu kigega. Mu kigega ni hehe? Ni mu ijuru. Ko tubisanga muri Matayo 3:11-12, ahavuga ngo intara ye iri mu kuboko kwe, azenze imbuga ye cyane, amasaka azayahunika mu kigega, ariko umurama ushyire mu rutazima. Imana ibafashe kandi baho umugisha. Ndajya ngo dusenge Imana, umuntu wese atunganye ubugingo bwe, wumva acirwa urubanza mu mutima, yiyeze, yitunganye, kugira ngo nawe ajye mu mubare w'abandi bagiye kurindwa ibintu bigiye kuza mu bihugu byose kugerageza bari mu isi. Isi irageragejwe kandi ikomeje kugeragezwa. Ndasubiramo, isi irageragejwe kandi igiye kugeragezwa. Ntacyo murabona, nta kiraba. Isi irageragejwe kandi mugiye kugeragezwa, igiye kugeragezwa. Ariko Uwiteka arimo aravuga ngo abasigaye mwe, haleluya. Ubu ntabwo ari abitubatira noneho, ni mwebwe n'Abanyarwanda. Banyarwanda mwirinze, Banyarwanda mwubashye Imana, mugikomeje kuyubaha. Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo ntimugire undi mutwaro mwikorera, ntimugire andi maganya mwiganyira. Oya, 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 mwiganyire gusa ngo nkwiye kurinda icyo Imana yambitsemo nkageza ku munsi Kristo azazira. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye ijambo ryawe, ndagushimiye imbaraga z'Umwuka Wera wampaye ngo ndigabure uko wari impaye. Sengera abaryumvise bari baritegeye amatwi ngo bafashe gushyira mu bikorwa icyo ribabwiye, kandi barinde, haleluya, barinde, barindwe mu gitinyiro cyawe, barindwe mu cyubahiro cyawe, barindwe munsi y'ukuboko kwawe gukomeye, haleluya, kugira ngo ibiteye ubwoba byose babyumve bitambuka bari amahoro. Kandi umuntu wese arinde ikibitsanyo mubitsemo kugeza ku mpanda, cyangwa sigarira mutse rishaka ho gutaha, ariko umuntu atakiranuka. Ndagushimiye ko byumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen.